We mumara rongo nabikije amabanga ndagusabye nuzamba impande niyo byabifaranga ntuzigere ubitanga baby nkundira uzaba kwame iyo nta wowe ndigonga if I become a loser you nyisunga dore nakwise numurize jyumpamagara ntukambipe umpata cyane ntuhansige erega njyanga ukumbura mukunzi mwiza niryo zinange nkwita umusazi nazajya kubwira ngo wambwaho uyu mwira ngo uzikwitegereze oya ahubwo DJ mureka bikubwira ubwo washaka kuvuga iki kuri mukunzi rero kumukunza ahubwo wasanga n'umukunzi wavuga njimbo ye yitwa mukunzi ubwo inyonga ni iki niko ntasobanukiye muri byose nyonga ni ijambo the choice live kwatararaye kwande ubu yakabaye yakabaye andayimande je suis notileur kaje suis notileur na gashona gakabise na jeze ni natirer cyane ibintu byose ni ameze neza cyane kabisa nature the nature indirimbo mari ni nziza byatare akarara ikuvugira ibintu se cyangwa ikuvugira ibintu cyangwa yanditse neza oya ni nziza impande zose nziza impande zose kabisa na bo nyaragize ni mibare myiza comparing kuzindi song yagiye akora n'iki n'iki imeze fresh byatare ubuzima bumeze gute se biragenda mvune z'abasani ziri gushira cyangwa ubu nibwo zijya ziza ziri kugenda zishira turi kugenda tubona imivune uri kugenda ubona ese ubundi uretse imvune z'abahanzi uzi imvune z'abadogiteri nazo ukuntu ziba zimeze ubu niba ari gupfa mambaga ntiyabamaze niba ari mambaga ntiyabisha nta hantu hataba imvune nuko nyine turiri zacu z'abahanzi ariko wajya kuririra ibibazo by'abaperezida ariko abantu ntibakumve duhora tuvuga ngo imvune z'abahanzi ngo bumve ko ari imvune ze irebere ibyabo zirashaka kuba ambasaderi igihugu kitakuzi uzi nk'imvune zacu abashomeri ziteye ubwoba wasohoye indirimbo nshya rata imaze 4 days I guess two days yitwa yako ni 4 days man nuko yewe nyine hari umusaza wambwiye ngo ntukagikunda kuburana n'abantu 4 days ni mukunzi babu ngo umusazi nazajya kubwira ngo wambwaho uyu mwira ngo uzikwitegereze oya ahubwo DJ mureka bikubwira tumubwira ati you are right ngo yitwa gute rata mukunzi ariko ubwo ngiye mpita numva mutuntu tubiri dutandukanye numva mukunzi na mukunzi ntibyaba bitandukanye mukunzi na mukunzi oya ni mukunzi sinzi ko bibaho sinzi ko ari ikinyarwanda mukunzi nyine biterwa n'uburyo uri guhamagara mu muntu ariko byose bivuga ikintu kimwe na mukunzi bose ni kimwe mukunzi ni izina ry'umuntu naho mukunzi ni ijambo rusange mukunzi yanik mukunzi ni izina ry'umuntu birashoboka naho mukunzi ni izina rusange mukunzi bajya bita mpamagaro mu kinyarwanda inshinga mpamagaro gukunda ni inshinga gukunda ubikorerwa ni umukunzi umukunzi ahubwo ni ugukora uri gukunda ubikorerwa ni umukundwa ni umukundwa cyane numvaga njye ari imvugo ari impamagaro ya mukunzi inshinga y'inshinga gukunda yaba mukunzi ntabwo yaba mukunzi ari impamagaro kuko uhamagara mukunzi bite se mukunzi umeze neza mukunzi uraho mukunzi ntabwo uraho mukunzi none se uvuze ngo mfite umukunzi none se uba uhamagaye hoya nyine ni ukukumvisha ko nabyo ushobora gutandukana n'izina ariko ni umukunzi ubwo washaka kuvuga iki kuri mukunzi rero kumukunza ahubwo wasanga n'umukunzi wavuga
Ndimbo ye yitwa Mukunzi. Yego. Ikintu nashaka kuvuga kuri Mukunzi. Njyewe na mentioningaga umuntu nyine umuntu amagambo namubwira umuntu turi kumwe twaba turi kumwe mu rukundo amagambo nshobora kumubwira. Uzi ko buriya ubituririmbeho bishobora kubisobanura kurushaho. Byahita bikora. Bishobora kudusobanura kurushaho. Wowe mumararongo nabikije amabanga ndagusabye nuzamva impande. Niyo byabifaranga nuzigera ubitanga. Baby nkundira uzaba kwame iyo na wowe ndigonga. If I become a loser, you nyisunga. Dore nakwise numurize, yumpamagara ntukambipe. Umpata cyane ntuhansige. Erega njyanga ukumbura, mukunzi mwiza niryo zina njye nkwita. Je dis je t'aime, tu es bon dans toute ma vie. Kugumana nawe nicyo kintu nifuza. Erega mu nyonga zanjye niho wibera bu. Kamera dukameze neza. Fresh. N'amagambo yanditse neza. Ubwo inyonga ni iki? Niko ntasobanukiye muri byose. Inyonga ni ijambo rikuru. Ni ijambo rikuru risobanuye ibintu byinshi. Ushobora kurikoresha uvuga mu n'abarundi barabara rikoresha cyane ushaka kumenshoninga mu mubiri cyangwa mu mutwe kuyimva mu muntu ni nko kuvuga mu misokoro njye narikoresheje mvuga mu mutwe ahandi ushobora gukora ni nka hehe habiri nyimba ushobora kuvuga ibintu byinshi rishobora kuvuga ibintu byinshi nyonga nyine mu mutwe mu mubiri okay ni sawa cyane ninde wakoze audio y'ino ndirimbo package muri country record maxman yarayicuranze kabisa hanyuma video yayo ni video ni visualizer iriya wasohoye iyo ninde wayikoze visualizer nayo na ba gene ni big team ndashimira cyane ngabo leo andruga arabizi cyane mu muvandimwe niwe director wayo akaza abandi batipe bamfashije kugakanalinga n'abandi bashimiye cyane ariko urumva ko ngaba sigaye ari mu kazi leo njuga ejo ndi sari umuntu twakiriye undi wavuze ko njuga ari wamukoreye video urumva ko ari mu kazi ngira ngo na time ibiri kuguruka Peter si byo n'ubundi ndirimbo yitwa Mukunzi iri kuri YouTube channel ya The Nature Rwanda no kuri platform zindi zose ziriho za audio mark n'andi wose agiye atandukanye Fresh is twa yose. Eh, the nature. Ni wo mugisha. Ni wo mugisha sibo. N'abantu bangoboka byatari. Kuze the choice. Bizanye abantu barenze. Kubera ko umuntu urenze nicara hano. Nuko ko nange narahicaye ubwo nzaba umuntu urenze nzicara nahandi. Big time. Nashimiye byatari kandi sezeranya abantu. Narabibonye kuri Mukunzi. Abantu bakunda The Nature mumbabarire mu sharing ino ndirimbo ko mushoboye ntabwo nzongera gutinda kabisa bizajya biba kabisa abantu bibe kabisa bihoreho on time nyamana mukomeze mu mushyigikire rero The Nature track ye yitwa Mukunzi cyangwa Mukunzi bitewe no gushaka kubivuga mugende muhirebe ubwo twe naho gutaha blessa don't choose live